Inkuru y'urukundo, igice cya mbere. Umukanishi yatabaye umukobwa, nyina w'umukobwa aramumwima ngo we n'umwana we ntabwo bari ku rwego rumwe. Ubundi se byagenze bite kugira ngo umukanishi yisange mu rukundo n'umukobwa yatabaye? Nyina w'umukobwa we ni muntu ki ku buryo yumva atashyingira umukanishi? Nkundira ngo usubize kuri gakondo, ngo usomye ku ntango, uyisome, uyicurure, maze niwumvamo icyanga ukande subscribe, like, unadusigire comment. Niba wumva hari nabwo nakwengeye yibishye, umbwiraho nongera ikirungo. Ikaze. Umunsi umwe byari mu gitondo, ubwo Muhoza n'inshuti ze bafataga urugendo bagiye kuryoshya. Urugendo rwabo rwari ibanga, ku buryo bose ntawugeze abwira umubyeyi we n'umwe aho bagiye, cyane ko bumvaga barugaruka nk'ibisanzwe, dore ko bitari n'ubwa mbere bafata urugendo nk'uru kandi bakagaruka. Ubwo rero Muhoza, Gatesi, Jessica ndetse na Mwiza bari bamaze kurenga akarere k'iwabo mu byishimo, bagenda baseka, sinakubwira ibyishimo ari byose. Ikamyo irabatungira bagonga, ako kanya batatu bahita bahasiga ubuzima. Imodoka yabo yarangiritse cyane bikabije. Umusore wari aho hafi arimo akanika moto yari yasigiwe reka asa n'uyirangije, yabonye ibyo bibaye, yirukira mu modoka ngo arebe ko haba hari urokotse. Akigeramo abona imodoka ni amaraso gusa, nuko bose agenda bakora ku ijosi, yumva Muhoza umutima uracyatera. Yahise agira vuba na bwangu amukuraho icyuma cyari cyamushikamiye. Nubwo bitari byoroshye, ariko yakoze uko ashoboye, maze mu kumugeza hanze y'imodoka yangiritse cyane, abona umukobwa ntiyumva, gusa ari kuva amaraso menshi bikabije. Yahise yambara umupira yari yambariye imbere mu gisarubeti, arawucagagura, akuramo twa bande twinshi, maze agerageza guhambira ahantu hose havaga amaraso. Ahita aterura umukobwa, ariruka n'igihunga cyinshi, ajya ku bitaro byigenga byari mu birometero bike uvuye aho ngaho. Nuko mu kumugezayo asanga abaganga bose bahugiye ku bandi barwayi, kandi bisa n'aho abarwayi nabo bameze nabi. Abonye ko navuga ko umukobwa akoze impanuka biri aho bisanzwe gusa, nta sano bafitanye, abaganga bashobora kumukereza akaba yahasiga ubuzima, kandi hari hakiri amahirwe ko ashobora gukira. Nuko yigira inama yo kwigira umugabo w'uyu mukobwa. Nibwo yinjiye asakuza cyane ati: "Muganga, muntabarire umugore! Muganga, ndabinginze, muntabarire umugore! Muganga, mungirire impuhwe, kuko niwe gusa mfite imbere n'inyuma." Ibyo byose yabivugaga ari n'akamarira atemba ku matama ye. Baravuga ngo abaganga nta mpuhwe bagira, gusa hafi ya bose batangiye kujenga amarira mu maso. No kumwe muri bati: "Ubusanzwe umugore wagira ubwishingizi." Undi ati: "Dogite, mbabarira umvurire umugore mubyeyi, munyishyuze mushaka yose." Umuganga arebye ukuntu umusore atitira, nawe amarangamutima aramufata, yambara ga vuba na bwangu, maze atera umukobwa urushinge rworoshya uburibwe, amucomeka serumu, mbese akora byose bishoboka, nubwo bwose uyu mukobwa yari muri koma atumvaga. Ubwo umusore wacu mu guta umutwe kose, na ya moto y'abandi yarimo akanika yayitaye ku muhanda, ako kanya bahita bayimwiba. Aho ku bitaro barayemo gatatu adataha, ahubwo nyuma y'iminota 30 yabazaga muganga ati: "Muganga, ndema hagati mu ngore n'umugore wanjye ubuzima buri bugaruke?" Muganga yamusubizaga ati: "Tuza dukore akazi katureba." Umusore akungamo ati: "Yego rwose ndabyumva, ariko ndakwinginze, numva mfite ubwoba, mbwira niba ari bukire." Muganga akomeza kwitegereza umusore wahangayitse gutyo, umaze iminsi 3 budataha, yumva amugira impuhwe rwose, ati: "Humura rwose, umugore wawe nyuma y'iminsi 3 arakanguka, shyira umutima hamwe." Uwo musore ariruhutsa cyane atawe: "Numvaga umutima wanjye utari hamwe." Nuko muganga aramubwira ati: "Dore wananutse washizemo, genda ushaka icyo kurya." Undi aragenda, agarukana amandazi atatu n'akaji. Nuko muganga abonye ko ari kurya amandazi, ati: "Ntabwo umuntu umaze iminsi atarya arya amandazi, wa mugabo we." Undi ati: "Byihorere yewe muga, nzagira ikintu ndya ari uko umugore wanjye yakangutse, naho ubundi atarakanguka rwose nta mpamvu yatuma njya kwirirwa ndya iby'agaciro." Ikiri gutuma uyu musore yigira umugabo w'uyu mukobwa ni iki? Turakibona neza mu nkuru, komezanya nanjye. Muganga ati: "Uko urushaho kumara iminsi utarya ibiryo bifite intungamubiri nyinshi, uratakaza ibiro ku buryo bukabije. Ikiza rero, ita ku buzima bwawe." Undi ati: "Have, byihorere yewe." Muganga asiga acometse izindi serumu mu murwayi, ajya kwita ku bandi barwayi. Ubwo umukanishi wacu asigara aho. Muganga akijya muri bagenzi be, umwe aramubaza ati: "Uriya musore afite ikihe kibazo ko nahoze mbona muterana amagambo?" Undi ati: "Yewe, uriya mugabo yarahungabanye cyane, bisa naho yakundaga umugore we cyane birenze urugero, kuko kuva yagera ahangaha nta kintu yaragakojeje ku munwa uretse amazi gusa. Ahubwo yahoraga ambaza ati: 'Mpumuriza, umbwire niba umugore wanjye ubuzima buri kugaruka.' Nuko mbonye ko dushobora kuza kwita ku buzima bw'umukobwa, ubwo umugabo bukaba bwahasigara. Nihumura rwose, nyuma y'iminsi 3 arakanguka. Mbona aruhukije cyane." Ndebye ukuntu ijosi ryamushingutsemo kubera inzara n'ihungabana afitiye umugore we, ndamubwira nti: "Dore wananutse washizemo, genda ujye gushaka icyo kurya." Nuko mbona aragiye, nta n'umunota ushize mbona agarukanye amandazi, aricaye atangiye kuyarya, nabwo mbona nta appétit afite n'akaji. Nibwo namubwiraga nti: "Ntabwo umuntu umaze iminsi atarya arya amandazi, wa mugabo we." Ansubiza ko azongera kurya ari uko umugore we yakangutse. Icyakora hari abagabo bakunda abagore babo koko pe, najyaga ngira ngo ni inkuru gusa. Undi ati: "Yo sha, uriya mugabo mube hafi bishoboka." Undi ati: "Yewe, nanjye ubwo navuraga umugore we namwitegerezaga, nareba ukuntu bakiri batoya, impuhwe zikanyica, nkashyira umutwe aho atandeba nkarira. Ahubwo reka ngire muhe fagitire, kuko amafaranga amaze kuba menshi abiyishyura." Undi ati: "Ariko se wa mugani, kuriya mugabo yageze ahangaha yambaye igisarubeti cyuzuye amaraso, tukita ku marira n'agahinda bye ntitumutekerezeho, buriya koko akayabo k'amafaranga angana gutya azayabona, cyangwa bizarangira twirukanishije? Buriya urabona azabona 950,000?" Undi ati: "Nanjye numva nagize ubwoba ko ashobora kuyabura, ariko reka mushyire fagitire ndebe." Muganga asubirayo ati: "None mugabo, turi kwita ku murwayi witwa ngo iki?" Mwibuke ko uyu musore nubwo yagize umugabo w'uyu mugore, nta n'isano bafitanye. Umusore ati: "Umurwayi yitwa Nimwiza Honorine." Muganga ati: "Wowe ukitwa ngo iki?" Umusore ati: "Mugisha Claude." Muganga ati: "Claude, murasabwa amafaranga 950,000." Umusore ati: "Arakira se ahubwo muga cyangwa he?" Umuganga atungurwa no kubona uyu musore adatunguwe n'amafaranga bamubwiye, nuko aramubwira ati: "Humura rwose, arakira, ntugire ikibazo." Umusore ati: "Reka niruke njye kureba kuri banki nyazane rwose." Muganga arebye ukuntu umusore asa kandi atanatuje, aramubwira ati: "Claude, munyure mu rugo mubanze mwoge ko mufite impumuro mbi." Umusore ati: "Ubwo se nijya mu byo koga simbatindira bigatuma mutamvurira umugore koko muga?" Muganga ati: "Wowe humura, ndahari kandi rwose sindi umusige wenyine." Umusore ati: "Urakoze cyane muga, reka ngere n'itero tuzinze." Umusore akigera hanze y'ibitaro asa n'ugaruye ubwenge, yibuka ko yasize atabitse ibikoresho byose ndetse na moto y'abandi yakanikaga yasize ku muhanda. Nuko aheruka kibonamo amaguru asubirayo, ariko n'ubundi yari yakerewe. Yageze yasanga wagira ngo nta n'igaraje ryahigeze, bari baramwibye bamucucuye. Yabaye nk'usaze, yahise akomeza kuri banki uko asa uko nk'uko atitaye ku bamureba, nuko abikuza 960,000, agaruka ku bitaro arishyura. Ariko muganga atungurwa no kubona agarutse muri cya gisarubeti kidaheruka amazi. Ati: "Ariko se wa mugabo we, ubundi ubusanzwe nta kibazo ugira? Gusa umbabarire kukubaza ikibazo nk'iki ngiki, ko twumvikanye ko ugomba guca mu rugo ukabanza ukoga, byagenze biti?" Umusore ati: "Muga, umbabarire, numvaga ndi butinde kuko iwacu ni kure rwose." Umusore yanze kumubwiza ukuri kw'ibyamubayeho kose. Muganga ati: "Ku buryo utanatega moto se ngo ikugezeyo vuba?" Umusore ati: "Cyakoze byo nakabaye nateze, ariko rwose ntabwo nabitekereje mugabo, windakarira rwose, ntabwo ari nsanzwe meze, ndumva nataye umutwe." Muganga ahita yigendera ati: "Nta kibazo, ngaho komeza utegereze umugore wawe, aramera neza vuba." Umusore ati: "Urakoze muga." Hashize iminsi 2, umugabo wari waje gukoresha ya moto aramuhamagara kuri telefone ati: "Tekinisiye, bite ko nshaka moto yanjye nkaba nkubuze?" Undi abura icyo avuga. Mwibwe ko bayimwibye. Ati: "Erega barayinyibye." Motari ati: "Tutavuganye amagambo menshi, moto yanjye ni 1.5 miliyoni, ndaguha konti bitarenze saa 10 abangezeho tutarajya mu manza." Umusore yumva ntacyo yarenzaho, dore ko yari yanitereye umutwe, nuko ati: "Reka nze njye kureba ko nyabona." Ubwo yahise asubira kuri banki igitaraganya, asanga asigaranye 1,530,000 gusa. Yatangiye kwibaza ati: "Aya mafaranga yose ninyavanaho nta kindi bibe nsigaranye imbere n'inyuma, kandi umukobwa nta nubwo arakira, ubu se mbigenze nte? Ariko urabizi uriya motari yazanyica, reka yose nyakureho umuhaye 30 asigara, ubwo niyo nzavuzaho umukobwa, nibyanga nzitabaza banki cyangwa inshuti zanjye." Ubwo yose ayakuraho yishyura motari, asubira ku bitaro. Nuko akigerayo muganga ati: "Ko wari wagiye utambwiye kweri?" Undi ati: "Nari nagize impamvu itunguranye bituma mpita ngera ntakubwiye, ariko ndakeka ntatinze cyane muga." Muganga ati: "Yego, ntabwo utinze, ariko uba ugomba kugira aho ujya umbwiye." Umusore ati: "Ntabwo bizongera muga." Muganga ati: "Nakomeje kukwitegereza urimo gusinzira uhagaze, ufite umunaniro mwinshi ukabije, shaka ukuntu utaha ujye kuryama uruhuke." Umusore ati: "Oya, nta mpamvu yo kuryama kuko nta n'ibitotsi nabona. Si bambwiye ko umukobwa azakanguka ejo se? Wabona wenda agiye no gukanguka kano kanya, reka nkomeze mutegereze." Muganga yagira ngo umusore atahe aryama afate akaruhuko agaruke, gusa undi aranga. Ubwo umusore yahise yicara hepfo y'igitanda cy'umurwayi we, nta n'umunota urashira abaguye agacuho arasinziriye, kuko yari afite umunaniro mwinshi mwinshi cyane bikabije. Ubwo muganga yaraje aramworosa bya bindi byose yigiraga ngo azasinzira ari uko umukobwa yakangutse bishiriraho. Umusore yari aryamye hafi amasaha 10, akanguka bugiye gucya. Hashize akanya akangutse na Muhoza barakangutse, gusa bwari bumaze gucya. Abyuka abaza asakuza cyane ati: "Mama, ahandi ni he?" Ngo yubure amaso asanga ari kumwe n'igisore cyambaye urusarubeti rudaheruka amazi. Ati: "Wowe bite ko ndeba unyicaye iruhande mva imbere? Dore ukuntu gisa nuhoshi." Ati: "Mama." Bose yumva nta n'umwe witaba. Umusore ati: "Tuzi uracyarwaye, wikwicura umwuka." Azana ikiganza ngo amukoreho nyine, bimwe namwe murabizi nko kwita ku murwayi. Umukobwa yenda kumucamo kabiri ati: "Winkoraho e!" Umusore yigira inyuma. Muganga barabibonye, abona ko umusore n'umukobwa ntaho baziranye, nuko ahamagara umusore amushyira ku ruhande ati: "Eee, kumbe wagonze umukobwa w'abandi biraguhungabanya, uzi utubeshya ngo ni umugore wawe atanakuzi kwera?" Umusore ati: "Muganga, ndarahira ku Mana, ndarahira ku Mana rwose, kumva unyumve." Nkumva iki ikinyoma cy'uko ngo ari umugore wawe se cyaje gitera? Banywanyi b'inkuru z'urukundo rero, ni mu nkundire dusubikira ngaho igice cya mbere cy'inkuru yacu. Twanze gukora ibibarambira, ahubwo mutubwire niba byaryoshye, mwinjiye muri comment mubisige, ariko mwibuke subscribe, like, hanyuma ubundi tubakomereze n'igice cya kabiri. Ciao ciao.